tubahaye ikaze bakunze ibimara tubasuhuza tubabwira ngo amahoro y'imana namwe namwehashize iminsi mu itangazamakuru ryo mu rwanda hatambuka inkuru z'abantu biyambuye ubuzima biyahuye bigafatwa nk'ibidasanzwe kuri bamwe mu gihe inzego z'ubuzima zo zigaragaza ko ahubwo hakwiriye uruhare rwa buri wese cyane cyane umuryango nyarwanda ngo bigabanyuke urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha ribu ruherutse gutangaza ko imibare igaragaza ko mu myaka ibiri ishize umubare w'abiyahuye mu rwanda wagabanyutseho makumyabiri ku ijana umuvugizi wa ribu dr munyagira atsiheri aherutse kuvuga ko mu mwaka w'ingengo y'imari ya bibiri na cumi n'icyenda bibiri na makumyabiri umubare w'abantu biyahuye mu rwanda wari magana abiri na mirongo icyenda n'umwe gihe mu ngengo y'imari bibiri na makumyabiri na makumyabiri na rimwe bari magana abiri mirongo inani na batanu dr munyagira yavuze ko iperereza bakoze mirongo ine na barindwi ku ijana by'abiyahuye batamenyekanye intandaro yo kwiyambura ubuzima kwabo mu gihe abiyahuye bitewe n'amakimbirane mu muryango ari makumyabiri n'umunani ku ijana ababitewe n'uburwayi bwo mu mutwe ari umunani ku ijana ababitewe no kwiheba ari kane ku ijana amakimbirane akomoka ku butaka ni gatatu ku ijana ababitewe n'indwara zidakira ni gatatu ku ijana abiyahuye biturutse ku kubengwa no kubenga bangana na kabiri ku ijana ubukene bukabije ni kabiri ku ijana amadeni ni kabiri ku ijana naho ababitewe n'igihombo ni kabiri ku ijana abagabo nibo benshi biyahuye ku kigero cya mirongo inani na kabiri ku ijana mu gihe abagore ari cumi n'umunani ku ijana ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima oms ritangaza ko mu bantu ibihumbi magana inani bapfa biyahuye buri mwaka n'ibura mirongo itandatu ku ijana baba bafite agahinda gakabije naho mirongo icenda ijana bakaba bafite imwe mu ndwara zo mu mutwe umuyobozi w'ishami rishinzwe ubuzima bwo mu mutwe muri RBC dr ivone kayitashonga yabwiye igihe ko akenshi abantu bagera ku rwego rwo kwiyahura hari ibindi bimenyetso by'uburwayi bwo mu mutwe baba bagaragaje ariko bari iruhande ntibabiha agaciro ngo hari n'igihe umuntu yivugira ko atameze neza ko adafite ibitekerezo bizima ko adasinzira ko yumva afite agahinda gakabije kandi kamaze igihe umuntu ngo ashobora kumva amajwi aza amubwira ibyo abandi batumva cyangwa akabona ibyo abandi batabona umuntu ngo ashobora kugira ubwoba akabira ibyunzwe akabira ibyuya agashaka kwiruka umutima ugatera ashobora no kumva adashaka kujya mu bandi bantu ibyo ngo ni ibimenyetso ivaniye agaragaje ko bibanziriza umuntu ukurikira kwiyahura dr kate shunga kandi yavuze ko mu gihe umuntu agaragaje ibyo bimenyetso n'ibindi ubundi akwiriye gufashwa n'abamuri hafi bakamuganiriza bakamugeza kwa muganga nyuma ati iyo umuntu afite ikibazo aba agomba gufashwa n'abantu babana nawe kuko nta muganga twabona wamenye ibibazo biri mu ngo urugo kurundi muganga wa mbere ni umuntu ubana n'uwo muntu umuba hafi akamutega amatwi kugira ngo amubwire ikibazo afite byakwanga noneho akamugeza kwa muganga muri iyi nkuru turi kubagezaho ngo babanza kugaragaza ibimenyetso ariko ngo ntibihabwe agaciro nyuma yo kwiyahura ni kenshi bamwe bakwiye nuba wabikoze bakamufata ukundi cyangwa se umuryango akomokamo ugahabwa igisa nk'icyitwa kato dr kate shong akomeza avuga ko iyo ari imyumvire ikwiriye gucika kuko nayo yongera ububabare umuryango wasigaye ati gupfusha bisanzwe bibabaza cyane pe noneho gupfusha umuntu yiyahuye wabonaga ari muzima babaza abantu be cyane bikanatera ubwoba rero bagomba kubyumva uko yabikoze kuko yumvaga atameze neza aho kugira ngo abeho ababaye cyane yumvise ko kutabahora icyo cyamurutira kubaho iyo tuza kumenya wenda tukamubuza twari kubasha kumuvana aho hantu mu cyobo cy'urupfu avuga ko umuntu ngo ntagaragaze ibimenyetso aho kugira ngo tumukwene cyangwa tumwihorere ahubwo tubyumve nk'aho atubwiyate ntihaboneka nimumfashe nkeneye gufashwa nkeneye kubaho iy'ubwo butumwa buducitse niho agera aho umuvugizi wa ribu dr murangire yakomeje avuga ko uburyo itangazamakuru n'abanyarwanda bitwara mu gihe umuntu yiyahuye naho hakenewe ubukangurambaga bukomeye ngo babahindure imyumvire yagarutse ku nkuru zitangazwa zisa n'izigamije gushitura abantu nyamara zisesereza umuryango w'uwapfuye cyangwa zikaba zaba zifite intandaro yo gushishikariza abandi kwiyahura nakomereje ku kibazo cy'abaturage bihutira gufata amafoto n'amashusho by'uwiyambuye ubuzima bakabikwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga avuga ko ayo mafoto bafata bagakwirakwiza bidakwiriye ngwirinde kuyikwirakwiza ngo nkuko icyageze ku mbuga nkoranyambaga abo bashe uba ngo hamagara kuri riby ijana na cumi na gatandatu cyangwa ijana na cumi na kabiri nimero ya polisi ubaha ayo makuru kayite kayiteshong avuga ko imyitwarire abaturage bakunze kugaragaza iyo hari uwiyahuye atari uko ari ubugome babikorana ahubwo ari ubumenyi buje ati ikibazo ntabwo ari abantu wavuga ngo ni bo babi ahubwo ikibazo ni ukudasobanukirwa ko indwara zo mu mutwe ari indwara nk'izindi ko hari ubuvuzi kandi ufite icyo kibazo ashobora kuvurwa agakira ibi igaragaza ko intara y'iburasirazuba ifite umubare w'abiyahuye benshi kuko bangana na makumyabiri n'icyenda ku ijana Ibirengerazuba ni makumyabiri na gatatu ku ijana amajyaruguru ni cumi n'icyenda ku ijana amajyepfo ni cumi n'umunani ku ijana naho mu mujyi wa kigali ni cumi na rimwe ku ijana akarere gafite umubare munini w'abiyahuye mu myaka ibiri ishize ni nyagatare aho ifite karindwi ku ijana gasabo ni gatandatu ku ijana gicumbi ni gatandatu ku ijana rutsiro ni gatandatu ku ijana naho karongi ikaba gatanu ku ijana ibi bari ko abiyambuye ubuzima bakoresheje kwimanika mu mugozi bangana na mirongo irindwi n'umunani ku ijana abakoresheje uburozi ni cumi na gatandatu ku ijana abiyahuye bakoresheje amazi ni gatanu ku ijana gusimbuka bavuye hejuru cyangwa se ku nyubako ni zeru n'igice kimwe ku ijana kakuru ashize isi yugarijwe n'icyorezo cya covid-cumi n'icyenda cyahinduye imibereho y'abantu hejuru y'uburwayi imirimo myinshi igaragara ubukungu busubira inyuma ni igihe bikekwa kw'indwara indwara zo mu mutwe ziyongereye nubwo rbc itangaza ko nta mibare yeihariye irajya hanze dr kayite shonga yavuze ko bimwe mu bimaze kugaragara ari uko mubabashije kugana serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe mu mavuriro hari indwara zimwe zo mu mutwe abazirwaye biyongereye ngo muri bake bashoboye kugera kwa muganga abafite indwara zifite aho zihuriye na sitresi nk'agahindaga kabije n'ihungabana bariyongereye kugero cya makumyabiri ku ijana ku buryo covid-cumi n'icyenda ifite ingaruka ku buzima bwo mu mutwe nubwo haje bakeya indwara zifitanye isanu na stress ziboneka kenshi muri serivisi zacu dr murangira yavuze ko hakenewe ubushakashatsi bwimbitse bufite intego yo kugira ngo abantu bahindure imitekerereze biyubakemo icyizere cyejo hazaza ngo niwumve ko niba hari uhuye n'ikibazo igisubizo cyanyu nyuma ari ukwiyambura ubuzima kugeza ubu mu rwanda serivisi z'ubuzima bwo mu mutwe zashyizwe mu mavuriro yose kuva ku yo kufakuyo, hasi kugeza ku bitaro rbs itangaza ko n'abajyanama b'ubuzima bahuguwe kukumenya no gufasha bafite ibibazo byo mu mutwe ibi kandi bije bikurikira itangazo rigenewe abanyamakuru ryashyizwe ahagaragara ku itariki makumyabiri kwa gatanu aho ryoherejwe abanyamakuru batandukanye aho urwego rw'abanyamakuru bigenzura rmc rwanda media commission ruhangayikishjwe cyane n'uburyo inkuru zijyanye no kwiyahura ziri gutangazwa muri iyi minsi ngo kwiyahura bitera ingaruka zikomeye ku muryango wwakoze icyo gikorwa ndetse no kuri rubanda muri rusange iri tangazo ryakomeje rivuga ko muri urwo rwego umunyamakuru agomba kwitwararika ndetse akanitonda mu gihe atangaza inkuru zijyanye n'igikorwa cyo kwiyahura umunyamakuru afite inshingano zo kwirinda gutoneka miryango ifite uwabo wiyahuye ibi bikajyana no kugira ubwitonzi mu gihe hagaragazwa amafoto n'umwirondoro by'uwiyahuye mu nkuru kuri iri tangazo hakomeza havugaho ko kandi umunyamakuru agomba kwibaza nimba kuko amakuru agiye gutangaza afitiye rubanda akamaro iri tangazo rivuga ko kandi ngo ari byiza ko abaturage basobanurirwa ibimenyetso bishobora gutera umuntu kwiyahura bere ku buryo bakwitwara n'uwo bagana mu rwego rwo kwirinda kugwa mu mutego wo kwivutsa ubuzima ngo inkuru zijyanye no kwiyahura iyo zitangajwe neza bifasha rubanda kumenya uburyo barwanya ibitekerezo bibasunikira ku gikorwa cyo kwiyahura bakongera n'ubumenyi bw'uburyo bakumira iyo myumvire iri tangazo rikomeza ribwira abanyamakuru ko gutangaza imyirondoro y'uwiyahuye mu buryo ubwo aribwo bwose ntabwo ari ubunyamwuga mu bunyamakuru ukeretse iyo bifitiye inyungu zikomeye rubanda rigasoza risaba abaturarwanda kwirinda gukwirakwiza amafoto n'amashusho by'uwiyahuye mu buryo bwiza ushobora guhamagara polisi y'u rwanda kuri nimero itishyurwa ijana cumi na kabiri cyangwa ukabandikira ku mbuga nkoranyambaga zabo zitandukanye ukanabamenyesha ayo makuru reka tubashimire rero tubabwira ngo ni akagaruka niba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo wifuza kutugezaho twandikire muri komenti reka nibutse abantu batarakora savisikarayibi kugira ngo kandikore ako kantu k'umutuku kugira ngo utibasha kubona ibiganiro byacu imari yabateguriye reka ntibutse abanyarwanda yuko hari icyizere cy'ubuzima nta mpamvu yo kwivutsa ubuzima nta mpamvu yo kwiyaka ubuzima niba uyu munsi bitameze neza ejo bishobora kugenda neza niba uyu munsi ubabaye ejo ushobora kwishima ushobora kuba wabura uyu munsi ejo bikagenda neza ushobora kuba wabuze akazi uyu munsi ejo ukabona akazi keza mu cyumweru haba harimo umugisha wawe mu kwezi haba harimo umugisha wawe wenda kuwa mbere no kuwa kabiri ushobora kuba utameze neza ariko ntawamenya kuwa gatatu ugasanga niwo munsi w'amahirwe yawe reka mbashimire nitwa viviane